Erega byantwaye igihe kinini kujya mugurira modoka. Mugabo w'intoryi wapi? No, usanga umuntu uko bamuhamagara uko avuze ni ko muhamagara. Ibyo afite ni byo zino muhamagara. Niyo ari kanyamunyobwa, kanyamunyobwa, maji. Wino maji. So, wino ntoryi. Ntabwo byavamo. The Choice Live. Kugatima zano uwo mutima. Ndadufite kenshi ngiye nta kibazo nabwo nabandi ngaba. Turi kuzana urwo rurabo. Ego. Abantu batari gutanga indabo muri ino minsi bari hasi cyane. Amafaranga arabuze. Ese sibana ngo ryageze kuri izo. Njye wabuhereza umukobwa indabo namuterera igiti wabo kajya sawa. Amafaranga y'isi yose arabura ari ku rukundo ntagaje. Babu niko yabonye. Nawe yeme. Tanga indabo. Ntabwo utanga indabo. Nose niyo nyenye ntabwo juno bamusabye ifaranga tanga. Indabo ntabwo baziha ntabwo bazijyana ku muza gusa. Nose juno bamusabye ifi atanga ikivu. Ntanjye utsabye ururabyo. Yatanze iki kivu se? Si yavuze se mu gitangaza ngo nushaka ifi baguye ikivu. Oya turacyari kuri stage yawe. Yaramukubi. Hari n'igihe umuntu ashobora kugusaba ururabo ukamuha jaride. Igiti nka muha jaride. Ikamubwira ati genda wowe. Indabo se zera ku biti? Zera heza. Bakamuha jaride. Jaride ni itatswe n'indabyo ariko. Cyangwa uri kumva. Uyu mwana arashaka kumuhereza jaride. Yari yivugiye igiti cy'amapera. Oya ntabwo. Kimwe cy'amapera kigira indabyo ariko. Wari urimo uvuga cyane cyane cyamaze kugira. Ari muri gahunda duhumeke mu Nyarwanda. Ubutaha abantu benshi guhumeka. Kabisa ariko ngeje mu gihugu ukuntu abatipe bafite abasheri, abafiyanse kandi babyemera. Baba babayeho neza ureka ibyo byaba byo kwirirwa ubeshya abakobwa. Reba ukuntu udaresita asa neza. Reba urameze neza. Ariko uze bro. Nta kajagari mu mutwe, nta bintu byinshi. Kubera ko afite umukobwa umwe. Rero mu kizima n'icyo yakabaye binabikisha mu mucyo. Mucyo rero abicisha mu mwijima. Babu, kizima na tete ikiri. Ngaho abicisha mu mucyo. Ngaho abicisha mu mucyo. Baca umugani mu gifaransa. Ngaba ntuza barazirana. Umuntu ngiye mbicisha mu mucyo. Ucisha iki mu mucyo? Nada makuru mesi. Sinjya ntanga ruswa. Uri kumva? Ngiye ibintu byose mbicisha mu mucyo. Iriya saha ariko ni yande? Ni ya Darest. Iri muri studio iriya saha? Ayo papa we. Wibaze ko amatara yose atari kwaka kubera iyi saha. Iriya saha ntabwo iri muri studio. Ku kahe kaboko se singiro nari saha ihari? Tuyikureho se. Oya irimo iratwakiriza ahantu tuyikureho. Ase Darest, waje kubona amafaranga ryari? Babu. Menshi. Babu, ngaho kuramo icyo gikinisho. Yambaye Rolex sha. Rolex isugura igereranya niyo saha ho. Iriho zahabu iriho diamond iriho koruta iriho. Rolex. Ariko babu nawe uzi kuburana n'abakire nayo nzi ko iyo ubonye abakire. Ni saha jugunya. Reba ukuntu none ariko ukuntu bayerekana. Reka basi pe kurengesha. Ariko baze kwerekana ukuntu uri witore. Ongera ubereka mpaye ntacyo nindishye. Ni ndi magaze he kabisa. Baze kwerekana ukuntu uri witore n'ikiganiro n'ikirangira. Naherutse. Ndi magaze. Naherutse babu. Asetsa abakire. Ukajyana ikinyabupfura. Ibi ni umukire ntabwo bizi. None atari umukire. Afite burandi uyu mutipe aranyambika. Nabibonye. Ntabwo nari nzi ko bazanye n'udukoti. Cyane igihe utaramenye se. Itsa tugomba kuba tamasa. Ko nabura n'inkazi narinzi imipira guza. N'amajampa. Ne n'amajampa nayo narinyaza. N'abakobwa tujye kubazana amaherena. Nazo zazizane. Nazo zazizane. Jampa. Oya. Amaherena. Amaherena n'ama necklace. Ariko uzazi nari nese n'urabonye nazi. Yanditseho di club top turimo kabisa. Okay. Ariko noneho bahanzi bakoze brand bakayigumaho. Wari waheruka kubona nuza boxers za Rene Sanosa? Oya ubwo bizacyari. Sikoze muri wacu na muzika gusa. Nabuze aho nazigurira. Washaka kwambara boxers se? Rene Sanosa uguteza imbere umuhanzi se? Kajya nambara boxer imbere yanditse Rene Sanosa. Uburyo umuntu ashobora kuba yifuzamo umuntu. Avuga reka. Reka mbasi. Fate mu gihe mbese cyose kabo. Yarakoze na Mugondo ko nzi ko arizo zabo. Harya ntazo yari yakoze. Oya n'ubundi ariko n'ubundi abantu babyibushye boxer zabo zimera nka Mugondo ko. Ubwo se hagati aho brand yanyu igeze he mumaze gusora nk'ibihe binini like mumaze kubona ikote, amajampa, umupira.
na t-shirt. Ubungubu turi gutekereza ukuntu twabona ama necklaces ari bijuteri turi kuvugana ku buryo nyine bizaba biri kuri standard nziza twifuza ari iyo zijyana n'ama earrings. Yeah, very soon kabisa tubirimo. Urumva ni abari urugendo urabanza ukicurogisinga bimwe na bimwe kubera ko ubungubu umuhanzi ntabwo utungwa na performances gusa. Hari uburyo nshimira n'abantu benshi bakunda kuzigura aba diaspora byatari. God bless you man. Ari abantu basupportinga nyine ibintu by'abantu. So turabashimiye cyane kabisa. Muriya rero gushyigikira ni ibintu byiza cyane. By the way na babu yaraguze. Wimbeshya ntabwo naguze. Umva dad babu yaraguze. Yaranyoherereje. None se umupira ntanga ngenda ashaka jacket imeze gutya. Jacket nk'iyingiyi ni 50,000 gusa. Iyo ntabwo nari nyiza. Iyi ni fresh tujye kujya no mu gihe cy'imvura cyane. Ntabwo ari menshi kabisa. Se ni tuva muri sama ntabwo zizurira. Oya ntabwo uko brand ikura tugenda tugabanya. Urumva iyo bakujije imiziki ikaba minini habamo na grant. Urabizi ko leta hari ukuntu yishyura buriya esanse tugura. Leta hari ukuntu itangaho amafaranga kubera ukundi abyita subsidies. Amafaranga rero ayo mafaranga natwe uko tugenda dukura tuzaba tugenda tugabanya ahubwo noneho twongera quality. Ko so far ntabwo turatangira gukora fabrics zacu 100% ariko turifuza ko noneho hari n'abantu b'inganda tuba turi kuvugana within 1 or 2 years noneho tuzaduhora 100%. Ni sawa cyane abantu bazishaka brand ya DR cyangwa se RD. DR cyangwa RD biterwa n'ukuntu logo iri designed in Arabic way. Urumva habanzi yende nakajya binose. DR. DR. Okay. Ubwo baba kwandikira the list kuri Instagram na ndi cyatandukanye. Turaza no kwintroducinga AD. AD? Yeah. Ni fresh byatari kandi nabo zari. Urumva ko abari uburyo butandukanye ko AD ni company yanjye, the rest ni izina ryanjye. Urumva rero bisaba ko hari nk'abantu barangiye kumbwira ngo brongo AD riratwika. Kandi nibo dukorera. Hana nka tuvuge ku ga club top igiye ku buryo buri gurutse urashaka abakobwa bazajya bakwambara wowe hano kuri yo neza neza ariko urumva tugomba kwiga niba MTN bayambara FPL bayambara kandi it's part of branding yo kwerekana ko ikintu cyawe kirazwi kandi kiri muri movement. So there's one way hari abantu twispiringa hari abantu bakunda ibyo dukora rero aho kugira usabirize ukora ibyo abantu bashobora kugura. Why not mu myaka 5 nashobora kuba nambaye isaha yanjye noneho hapana kujya kuvuga ngo za Zikon za Vaneta urakajya kuzambara ni byiza nabo kuba barabazi koze kujya tuzambare ariko igihe kigeze cy'uko abahanzi nyine twigira nejo bundi umuntu araza ntabwo batagerageze kwigira adresse mwese ubu dukingirizo ni twadutegereje tukatubura udukingirizo twa Davidson ndikondo barabivuga ntirabikore kandi abantu bari bashize bati n'abatadukoreshaga bagiye kudukoresha mwese babu ugiye ku buzima bwe buzabazwa Davidson buzima bwe buzabazwa Davidson ahubwo wowe kuko nubivuze urakaye uri kumva ntabwo ari we wenyine n'abandi bagiye batandukanye ariko nanone aba ari akantu ko gukangura n'abantu buriya ntitukabivuge duseka iyo promisinze abantu ibintu ntubikore hari n'abantu ko tuba turi mu ruganda rumwe hari igihe biba bigatukisha bose cyangwa hakaba hari n'abantu badashobora kutwizeramo kubera ko tutabisiriyesi cyane. So ijambo rimwe mvuze nabi ryafekitinga the whole industry. So n'abashaka kubikora babikore bishobora kugenda gake gakeya ariko nyine niyo byabigenda gake burya ngo umuntu uri kugenda atera intambwe abatandukanye n'uwicaye uri kuvuga ngo nyamara nzagenda nzaguruka. Rero ni gake gake brand ukuntu imera igusaba kuba patient. Natangiye nyiyambarira ariko so far ubungubu nka last month twagurishije imyenda 53. Imyenda 53 bivuze ko ku munsi nibura ugurisha umwe n'igice kandi nta mwenda waguzwe uri munsi w'ibihumbi 25. Ariko imyenda yose maze kubona ko yose ari umukara. Oya hari na jampa ijya gusa nka gutya hari raid biterwa nyine n'akarushaka. Icyo umukiriya ashaka nicyo tumuha. Shadaresi naje gusanga utari inshuti y'aba bantu bagiye gufata inka baragusiga. Se oya bagiye gufata inka nk'abahanzi n'abari mu ruganda rw'abahanzi
we should be proud. Urumva niba indirimbo zararimbwe n'izacu zirimo bivuga ku Uwiteka natwe azahatugeze. Ndo ruguhagarariye. Ibitse kujye nta nubwo narimare. Ariko nta nubwo bakubwiye. Barakubwiye se barakubura wenda ngo tubyemere. Uyu maze iminsi ndi US niyo mpamvu. Nyine nibyo barakubwiye barakubura se? Nese urumva bari kumbwira kandi bazi. Kanabizi ko badahari. Urasana gufatiye. Nari nagiye kwa Biden. Dore niyo watumye Biden ava mu matora. Nari nagiye kuganuza kwa Biden. Nari nagiye kuganuza nanjye naraye. Dore nizere ko atari nk'imwe bya babu. Cyo kurarayo. Abaramuze kugaraye. Nari ko twiwe ariko babu. Nari nagiye kwa Biden. Urumva rero ntago bari kumbwira ibintu kandi nanjye n'undi ntariyo. Aho ngaho umva twafashemo. Umpaye agafakti kumvikana. Reka babu icyo ni kimutwe bagukubise. Ndetse ko nta muntu igihugu n'umwe cyashaka ngo kimubure. Aba bagiye nibo bari bakenewe. Nize ugatuvugije kuri ninde presidence yigeze ishaka kuri no si y'Imana naribu ntimubura kaswe presidence. Ntago bishoboka. Urumva ari nk'ibintu mbona abantu bakuririza around here nyine ukabona ni okay ni ko uruganda rurimo amakuru makeye ariko nta muntu n'umwe igihugu cyashatse ngo kimubure. Buriya bivuga ngo liste y'abantu bagiye hariya it's well be represented mu buryo bugaragara. Ntago bibeshye, nta foto bashyizeho itari umuntu wagiye, bashyizeho amafoto y'abantu bagiye kandi bari babazi cyane. Bivuga ngo bariya abantu twakabaye ubwo tuvuga ngo njye nakwigiraho iki kugira ngo nanjye ubutaha maybe nzabe part y'abantu bashobora gutumirwa. Kubera ko ntuzagirira ishyari umuntu uri gutera imbere ahubwo uzamwegera kwigisha steps z'uburyo nawe agira hagera. Kubera ko for you to be connected we need to be with people who are connected cyane. Hari akantu uvuze keza ati nuko nyine uruganda nta makuru menshi abahari kandi kuko ni nabyo kandi abantu bashaka kurya nta makuru abastari bacu bakora wapi nayo handi nyine umuntu avuga igwejo uretse n'amakuru baba bavuze ntabwo abantu bashaka tuvuge umuntu ajya kuri YouTube akarinda arangiza atavuze n'indirimbo zasohotse kandi ari umuntu w'umunyamyidagaduro. Urumva bo babashaka aho uhahiye kandi the more you feed the audience toxic information bageraho bakagira bakumva nyine amakuru meza ntabwo ari ingenzi. Urugero rwiza uzarebe ibiganiro bya business bya agriculture hano mu Rwanda ntabwo birebwa ariko nujya mu Bushinwa uzasanga one of the booming YouTube like content usanga ari za business abantu barakora iki abahanzi bacu bari gukora iki nibyo usanga ariko twebwe usanga ibintu abantu barwanye abashwanye nibyo bitewe bashaka kureba kubera iki we feed our audience like the audience toxic information bakagira akavuga hatahiye sinjyayo kugiraho nyine umuntu areba indirimbo agashaka icyagenze nabi kubera ko murangije kubamenyereza ibyagenze nabi cyane kabisa. Ngira ngo na time ibiri kuducika ibiri kwirukanka washyize hanze indirimbo nshyashya ururabo kubera iki no time umvisha ariyo time nziza yo gutanga ururabo cyangwa yo kubwira abantu ko bagomba gutanga ururabo? There's no time for good music. Hit music is igira period, trending songs is igira period, but good music is always good music. Ntabwo njye mba ndi muri competition n'umuntu n'umwe birangije kumenya audience feeding ngo anytime nyine naba icyo nshaka baragikunda. Rero ntabwo sama yangira slow iri kugenda gake gake kuko niho mbona akazi. Rero ntabwo njye najya gufeeding umuntu utampa akazi. Ubu uravuze uti ururabo. Ururabo yawe. Ikubiyemo ubutumwa bumeze bute kugira ngo mbere y'uko tunayereka abantu babanze bumve uko bimeze? Ururabo ni indirimbo navuga hano. Ururabo rusaba kurwuhira. Nabifataga nk'umukunzi hano, umukunzi utaguteza intugunda n'impagarara. Nyine nk'uwo mfite birumvikana. Intugunda n'impagarara uri kuzumva. Nkubwira ngo ukomeza umbere ururabo rutajya rwuma. Bivuga ngo uwo muntu afite umutima mwiza, azi ko urugo rurimo umutima mwiza. Biragoye kubona indabo zuma. Biragoye. Rero iyo umuntu agufata neza ushaka amagambo meza mubyinirira. Rero nari ndi kumubwira ubu buryo ngukunda tu nyirwa nsenga buri munsi kugira ngo nkunde nk'uko bikwiye kukundwa. Yeah, like I pray to God every day to love you the way you deserve.
Congratulations. For what? I saw the good news, huh? So if I go, nabwira Brenda come through, I have a gift for you. It's not for free. Her impression kwanza mfite. Rero mu buzima ari je abantu bagira ngo umuntu ugwa ikintu ntaga bakiguhaya ababyikoreye. Aba ari gusatisfying umutima wibi. Kuko ntago njya ntago nshobora guha umuntu ngo kubera yuko ampatirije. Oya. Uwo muntu nyine nashaka kwimuha. Either ashaka kuba ari umuntu ari needy umuntu uri needy kubimuha n'Imana urayibutse ukavuga ati Imana uzibuke ko hari amafaranga nigomwe kugira ngo bigende gutya cyane tuvuge nk'uyu munsi ngiye I would advise n'aba artist you know buri munsi ushobora gusave buri kwezi ushobora gusavinga 5,000 5,000 ku mwaka ni 80,000 80,000 ushobora gufatamo 60,000 umwana wiga mu wa kari mu wa muri you know 9 years basic education sivyo bishirumbi 20 buri gihembwe ubwo ni 60 kumbi 80 ibintu biri gukora umwana umujyanye ku ishuri umugure n'amakaye that's a blessing cyane yeah cyane kabisa ni sawa cyane AD yashyize hanze indirimbo nshyashya yitwa ururabo mwayishaka kuri platforms ziye zitandukanye yitwa The Rest kuri YouTube ndetse n'andi agiye hatandukanye mu supporting kandi tugure brand ye DR the rest. Yego mushaka kwigura mwamwandikira kuri Instagram ni the rest n'ubundi kuri Instagram na DJ atandukanye reka turebe indirimbo urabe brand new song umuvandimwe wanjye yasohoye indirimbo yitwa Inshuti Junior nagara isohora man yasohotse kabisa yamaze gusohoka na hirutse iri waiting man wewe ugiyeho bari bikabisa yari yanyoreje link yeah abavandimwe bagende barebe abantu bakunze Juda muziki it's all love man go and support my brother We Thank you so much. What you do, we inform and entertain. Na entertainment, twakiriye Kadudu ndetse na Salisa muri Salisa Isibo TV. Karibu cyane. Murakoze cyane. Hakubyo ra turi Salisa? Ubu nibwo mbibonye. Uri njye nkumuna kuri stage kabisa. Wishi. Yitwa Salisa uyu nguyu. Sibyo ra? Sanayo. Asa na Salisa. Ubu nibwo mbibonye. Salisa se batekesha cyangwa Salisa? Mubaza, kubimbaza. Salisa batekesha cyangwa Salisa babyina. Ni yo bateka. Isa nka Salisa. Nawe ndashaka kwibariza akadudu. Amarobo byaje kurangira biteye kugira ngo adukorere akazi kose. Tuzayarogesha. Ayo marobo ariko abantu badukurikiye bataza kubyitiranya. Uriya niwe Kaduhire Kadudu wavuze ngo byaba byiza ngo kugira ngo uzajye usohokana girlfriend wawe yirirwa kurya amafaranga wagura robo mu Bushinwa ukajya ucaginga rimwe mu mezi atandatu si wowe wabivuze arakwihakana niwe wabivuze nyuma mbizi cyane ni sawa cyane turishimye ko tugiye twakira abantu muri Gens Comedy imaze kuba platform imaze kuba umuryango ku buryo abantu hano ni nko mu rugo n'ubundi abantu muri Gens kuri uyu wa kane tuza kuba twongeye twataramye bimeze bite ku wa kane numuriro wo guteka umuganura kabisa umuriro wo kubaganuza yaba ari brage ntago nibaza gutekera nk'ibihaza
nyamara Jane zigira udushya aho n'utuzina bya watermelon agashera watermelon kandi eh nacyo ni igihe cy'ikigage ariko no ikigage kirazo kiba gisembuye aho nateraniye ingumi nago nzongera kunywa ibintu bisembuye wese somoza imbaraga gusa iyo ni kibayora kirahaba ariko kiraguye kukigeraho Babu arijirisha rero ibigage n'ubyo byenka mu ruhango uwasanga afite nka n'akabarije iwacu ahantu hagiye handitse ngo hano hari ikigage kiryoshye hari ikigage kirimo ubuki hari ikigage kirimo cy'umuhama ikigage cy'urwagwa rw'umuhama ni rwo rubaho da niba ngo ikigage cy'umuhama nanjye narinishije sari kutavuga nifashe oya irekure cyangwa se wewe nturinganize urubyaro wose ubwo ibyo biryo biraryoha bite n'udashira cyangwa uko ugakoresha da aho kwifata nari mbaye mbaretseho gato dukwite n'agaflow kamwe ngaho ngera tugira akantu dukubita kabisa bakubite sinabakubitaga ki mwakwihanganye mugategereza kwa ka oya ntabwo waza gutyo gusuka abantu bo kwisaba rwa mbere bakubonye subwa mbere se n'ubwa mbere rero bagomba kuvuga bati wasarisa bavuze n'uyu nguyu kabisa nk'ubu kadudu ushize yatubwiye yuko ngo mucyo agomba kugura amarogo aho yabivugiye rwose somo ryarafashe atatu yageze i Kigali abiri yaradeduwanye rimwe ryarya rizava amajigo ryari kuwa gatatu urumva ko rwose inama zarakoze ibyo wadukoreye hari abayatumije kandi muri gukina abiri yaradeduwanye n'ayamagabo sabaho urashaka kumutuma n'ayamagabo ushaka gutuma nawe isoko waguriye hariho cyangwa ngo nitumiza ndambi ubu ushaka iriteye nka gute ngenze ahantu bayagurisha iriteye nk'igisabo kandi ry'umugabo ry'umugabo ariga iyo uri gushaka ubundi uri gushaka umugore ushaka umuntu ufite ikintu cyangwa umugabo ushaka umuntu ufite ikintu wakopoje nyine niba uri igikara akaba ari inzobe ako sari urimo urambeshya niba uteye nk'urubaho akaba ateye sarisa nta kuraje ufite sarisa wagize ubwoba n'ubwo yamara agiye kuri stage ni kumubona sarisa amashaka aba afite kuri stage ntabwo arangaye kugira ibyo nshaka ndetse nkatumizaho usunge ngo uzamunzanira twagiye irobo ry'umugabo ushaka rimeze gute ry'ibonso ubwo ry'ibonso riba rimeze nka gute niba nashaka kumva nka ririya gifite ariko dawe ntandi bonso ngo nshake ni bonso ubwo urashaka nka ririya rero ngomba kuba byiza kananutse ari agashire kuko n'undi nanjye njyewe agashire se ntabwo umuntu yinonotse cyane ari bonso ashizemo aracyakanuka n'ubundi rega biracyagenda arimo humura aho yayanduriye imico mibi n'ubundi biracyakomeje humura imico mibi yihaye muri ino minsi se wageze ngo iramusigamo yego ku wa kane ni iyihe line up noneho dufite muri Jane's Comedy yesi hari umushumba rumi kepa nyirudushya ngewe kadudu hari sarisa hari emusi kandi na musa si babandi baturuka induba ndababona urumva ko biryoshye cyane bishyushye bizoroha iyo hamaze kuvaho igikorwa nka kiriya kiremereye rona iheruka hari haje tichampamire haje dr hilary okero bihita byoroha gukurikiza show nk'iriya noneho hagiye gukora abanyarwanda gusa navuga ko byoroshye kuko dufite na miti mitunayiti burudogi na rayidamani nawe bavuga ko bafite navuga ko wenda ntibyakwegeraho cyane ariko bijya kumera kimwe icyiza kintu nabonye Jane's Comedy bayikuretinze ku buryo atari n'umuntu atazaje kureba gusa umunyarwenya ahubwo ameze nk'umwana waje mu rugo so rero nicyo cyiza gihari ku buryo niyo wasanga ari abanyarwenya batanu icumi n'ubundi abantu baza gutangira ni ku isaha isangaye saa kumi n'ebyiri nk'ibisanzwe ese ubu sarisa yatse kudukubita kamwe aho yari akagukubita wowe we nanjye yabyanze kubera ko nari bawunso ariko wowe wenda ubwo yakubita tamate ubu se ushaka kumva kubita akantu kameze gute ka kandi nyine ka sarisa ikibazo nshobora kubakubita akantu ugasanga murakaza ntakibazo abadukurikira ntabwo bakaza njye nanjye ntabwo nkaza ntabwo bakaza nyine muri karitsiye yo mu rugo
abantu nyine bajya bacaho bisanzwe ukabona abantu banyuzeho babazunguzayi bari kuzunguza utuntu dutandukanye noneho ejo bundi usanga ntibazunguza usanga umuntu azunguza wenda matunda azunguza dodo ejo ndi rero muri karitsiye yo mu rugo hanyuzeho umugabo uri kuzunguza intoryi noneho turibaza umuntu turamuhamagara gute ibi ni biratuyobera kwibaza se tumuhamagare mugabo w'intoryi wapi noneho usanga umuntu uko bamuhamagara uko avuze ni kumuhamagara ibyo afite ni ibyo zino muhamagara niyo ari kanyabunyobwa kanyabunyobwa magi ngwino magi ngwino ntoryi ntabwo byavamo kuki se bigoranye kuvuga ntoryi uwo mugabo yahise aza gucuranga hano ya ni sawa cyane ngira ngo reka tugane no ku musozo kubera ko time bayagiye ariko twibutse abantu yuko kuri uyu wa kane hari Jens Comedy nk'ibisanzwe guhera ku isaha ya 12 abanyarwinya batandukanye bazaba bahari ni muri Camp Kigali kwinjira n'ibihumbi 5 n'ibihumbi 10 n'ubundi nk'ibisanzwe ababizi barabizi bari gahunda ni seka rusange ni mu rugo tuba tugomba kujyayo kugira ngo na stress z'icyumweru zigende zishira cyane ko ni kabiri mu kwezi Brenda urumva ko iryo rimwe iyo rigucitse ubukubititse mu kwezi ugusigaranye indicu rimwe uri kumva line up ni ndende umushumba kepanye rudushya MC kandi na Musa Sarisa Kadudu Rumi n'abandi benshi bagiye batandukanye ndetse na himself the host Farime sazaba hari ndetse na Meet Tonight Bulldog ndetse na Riderman duhore ku munsi wo kuwa kane reka natwe dusoreza ahangaha icyo ugomba gukora ni ugukomeza gukurikirana The Choice Live kuri website yacu ni www.thechoice.com ndetse no kuri Instagram ni The Choice Live kuri YouTube ni The Choice Live gahunda za Isibo TV zigiye gukomeza blessings dusubire